Banyarwanda, Banyarwanda kazi, banya East Africans, banya East Africans kazi n'abana bacu, banya Afrika kazi, kirimwa muntu ku isi yose, mwese mutege yombi, mutega amatwi ruda oye. Okay. Mwese mugomba kwitegura kwambara neza mukaberwa mugacya abanyarwanda abanyarwanda kazi banya East Africans mwese mukagubwa neza rwose nta kibakanga nta kibatera ubwoba rwose mukagubwa neza vitamine zikiyongera mukaruhuka ibyabagoye mukagubwa neza rwose rudiraje barengere hirya hino ku isi yose abaruda n'abaruda kazi rwose twafashe intera ikomeye cyane muri politike mpuzamahanga ngamuza makungu isi yabaye umudugudu turokora Afrika n'abanyafrika n'abanyafrika kazi n'abana bacu bashirira mu mahanga kubera bahunga Afrika kubera abategetse bigitugu bakandamiza abanyafrika babahotora gahotoro na gahotoro abahotozi n'abahotozi bafashe hasi no hejuru guturubika abanyarwanda abanya East Africans abanyafrika kiremwa muntu ku mugabane wa Afrika ukagira ngo Afrika ya ubutaka bwarasa mie kunywa maraso y'abanyafrika rudiraje ibarokore ku mugabane wa Afrika mutunge mutunganirwe mu byare mwororoke hungu na kobwa mushire ku kibero mwose muheke mwuzukuruze mugira ubuvivi n'ubuvivure murambe murambane mu byara abanyabwenge incabwenge zizavumbura ibitaravumburwa byose ku isi yose bityo re muzavima abantu bingira mu maro bagatangaza bakatarabonekaho ku isi ya rurema nk'abaruda n'abaruda kazi nitwikoraho nuturuda duto tutarafatiranga muntu mukomere mwese banyafrika banya East Africans banyarwanda banyarwanda kazi nikiremwa muntu ku isi yose turaze tubasigasire tubakureho ibyabaremereye ibyabagoye ibyabazonze ibyabagonze babagondesha inkuta n'inyundo hafa aho babagongesha ibyo mutazi bibahitana bibahutaza mupfa muburirwa irengero mushimutwa babagirira nabi mubura banyu mu namwe mubura muburirwa irengero babashora mu ntambara z'urudacya bw'amahoro araje umunyapolitike mwiza w'amahoro twubake umurwa mukuru wa Afrika w'amahoro urwanda ruzaba umurwa mukuru wa Afrika none Afrika nayo izabe umurwa mukuru w'isi isi tuzayitunganye neza kurusha uko twayisanze cyangwa tuyitunganye imere neza nk'uko twayisanze twese banyafrika kiremwa muntu ku isi yose tugira amahoro umutekano umudendezo uburenganzira bwa kiremwa muntu amategeko ku isonga dukiza abaturage umusonga imisonga y'amabwiriza y'abazonze yaba maze ibyabo cyamunara tuzibakize kubasoresha ubutaka tubikureho kubasoresha amazu tubikureho abakene badafite igishoro cya miliyoni esheshatu ntibasoreshwe bajye bakora bakwakwanye batera imbere none bajye basora ruko bageze igishoro cya miliyoni esheshatu buri muntu acane ku maso birumvikana baruda baruda kazi mwese mu Rwanda East African Community Africa no ku isi yose mubwire n'abandi bose twibohore none witeka duha umugisha wuzuye kandi wuzuzo buziranenge kiremwa muntu cyubahe cyubahane ku isi yose twese tubane neza tunabanirane nta usuzugura nta gasuzuguro nta vugonyo kuwundi nta kwitswa abantu nta kubashimuta nta kubagirira nabi nta kundi kundi kwabayeho kwinabi inabi agahotoro zagereza kurasa abantu kubavudukana basukaho umuriro mu Rwanda hose mu kareka ibyaga bigari muri Afrika no ku isi yose tubikureho gushimuta no kwica abantu kumanywa na ninjoro amasaha 28 iminsi 7 yose kakaba karabaye akazi kubwicanye kaminuza bahitana abantu kiremwa muntu kiremeye mu ishusho yacyo wowe ukabavogera ukacyica ukagihohotera aho kuzanitera mbere aho ubukazanitera nyuma ridindi zari gwingiza abavutse bose ubamarira mu ntambara zitabafitiye agaciro agaciro k'imbaraga zabo kakamarira mu koresho by'intambara ubashora mu ntambara wowe ubaho neza n'abawe bagukomoka aba bandi babaho nabi bityo rero ibyo byose
bigomba kurangira ku mugabane wa Afrika, abantu bose babeho neza, barye bijute, barambe, gakondo yubahwe, yubahirizwe mu mirire, mu mibereho, mu mikorere, mu mitekerereze, mu mipangire, mu iterambere, gakondo ku isonga, amajyambere hirya no hino niyo yaza, ariko gakondo yubahwe mu mirire, mu miryamire, mu myigire, mu mivurire, mu mivumburire y'ibi bintu bishasha byose, mwisuku n'isukura rya kiremwa muntu, dukore bigendanye n'igihe isi ahigeze, abantu bakureho tubapakurure ibyabagoye n'ababagoye nabo barekeraho ibi byose amavunja, kubera nta ntego nziza nk'izi, abantu bose tubazanira iterambere, tubakureho itera nyuma ryabakandamije ikandamiza, turikureho babatobora babatobora babagira naba bana batiga higa babo bonyine, higa bake, batangira abasa nk'ari benshi mo gake muri primeri, bakagabanyuka muri sekonderi, kaminuza ugasanga yumbarwa, kaminuza bake, urumva n'ababyaye nabo bakabura icyo bareresha abo babyaye, nabo bakagira amasaziro mabi nta pansiyo yabo. Bityo rero ibyo ni bibi, tuzane gahunda nziza z'abaruda n'abaruda kazi mu Rwanda, East African Community, African isi yose, tubanirane neza n'ibihugu by'abaturanyi mu karere k'ibiyaga bigari, twese tugubwe neza, dusangira kabisi na gahiye, imipaka ivemo muri Afrika ibihugu 55, noneho ibyo bigora abantu, bijomba abantu, byica abantu, bisahura abantu, bisonzesha abantu, hagakira bamwe abandi babakenesha babigambiriye, kubera ishari, inzika n'inzigo, ubugome n'ubugambanyi, tubikuremo ubugizi bwa nabi, kuvudukana abantu babasukaho imiriro, ibyo byose intambara n'amahane n'amakarikari, igitugu n'igituza n'ikandamiza n'ivogonyo n'ubwicanyi, kaminuza n'amagereza, ibiryo bikangisho byose n'ibyo bihotoro n'ubuhotozi n'abahotozi, byose bihagarare biveho, gereza tuzisimbuze insimbura gifungo, bajye bakora bataha mu ngo zabo, barangiza ibihano, kandi igihano gikakaye cyane cy'imyaka 200, wazana ivogonyo bakakongera 50, kaba 250, kandi kirazungurwa. Bityo rero mujye mwitwara neza, muzareke kuzunguza abazabakomokaho ibihano byanyu kubera ibyaha byanyu. Bityo rero mwitware neza kiremwa muntu, isigiye kugendera ku mategeko, ntizongera kugendera ku mabwiriza nka yarariho yabonaboneshaga abantu, akaba utazaho kubarengera abanyafrika bagahunga umugabane wabo wa Afrika, bahungira mu yindi migabane kubera abategetsi b'abanyagitugu b'abanyafrika, bigizashwe bahohotera rubanda, bahohotera ikiremwa muntu. Ibyo byose tubirangize, nicyo cyazanye ruda y'abaruda n'abaruda kazi n'uturuda duto tutarafatiranga muntu mu Rwanda, East Africa na Afrika no ku isi yose, ntaho batanyanyagizwe, hose barahanyanyagiritse, hose hose kubera abanyagitugu muri Afrika baka ndamiza abantu babahohotera, babavudukana, babasukaho umuriro, babahiga imbere mu gihugu no mu buhungiro, mu mahanga, impunzi ni hirya hino, zirabonabona, zirahigwa, ziritwa, zirashimutwa, ziramugazwa, zirahombeshwa, ibyazo zikora ntizitekana, zirahungabanyirizwa umutekano aho zigeze hose, ziragambanirwa, zirarogwa n'abene gihugu, bakarogwa n'abanyamahanga, bakarogwa bakagirirwa nabi, bakabanaga mu binogo, bakabafunga kando, bakabakubita ifuni, bakabahonda inyundo, bakabagirira nabi, bakabamugaza, bakabafunga imyaka myinshi mu magereza, bakabatera indwara, abagore bakabafata ku ngufu, n'abagabo bakabafata ku ngufu, n'abana bato bakabafata ku ngufu, bose bakabahohotera, akarengane k'ibihekane ku bagore, ku bagabo, ku rubyiruko, byose abanyururu bose barabifatiye, babafasha amatwi bukwavu, barabakomeza, abavutse bose bakavukira habi, abashaka nabo bakashaka, bakabahata divorce, bakabatandukanya, benshi bakagumirwa. Tuje
guca umuco wo kugumirwa kuri abo bagumirwa tuce n'umuco wa divorce kuri abo bashakanye ibyo byose tubirangize abazajya bamarana imyaka icumi bashakanye tubaha impamyabumenyi yo ku rwego rwa kaminuza mu kurwubaka bakongera indi myaka icumi tubongera indi impamyabumenyi yo ku rwego rwa kaminuza y'ikirenga mu kurwubaka cyane twubakira abanyarwanda ingo zihamye hamwe n'abanya East Africans n'abanyafrika ikiremwa muntu cyubahwe noneho abana bacu bazigane uwo muco mwiza wo gushingirana no kuramba mu ngo no kurambana nabo bashakanye nabo n'abana babo bazazungure iryo rage ryiza nabo bizarange abo bazabyara bazabakomokaho bityo rero abanyamakuru mpuzamahanga mpuzamakungu nibo bari mu mpuzamahanga nemera bigisha rubanda bazadufasha kwigisha rubanda rusobanukirwe guhera ku bato kugeza ku bakuru abayobozi n'abayoboke n'abayoborwa bose muri rusange ingimbi n'abangavu ku isi yose bakure bazi ku butegetsi bwavuyeho haje ubuyobozi nyabuyobozi bwazanywe n'abaruda abaruda n'abaruda kazi mu Rwanda East African Community Africa no ku isi yose bihugu by'abaturanyi tubane neza tusabirana abagenyi dushingirane babyare hungu na kobwa imipaka yose tuyikuremo muri Afrika tubumwe Afrika ibumurwa mukuru w'isi mukomere cyane.